Bamwe mu baturage bo mu karere ka Rubavu baranenga imitangire mibi ya serivisi, by'umwihariko mu nzego z'ibanze. Aha batunga agatoki cyane cyane serivisi z'akagari, aho n'ubundi bavuga yuko akagari kaba serivisi hafi ya nazo, by'umwihariko kandi mu nce zose zitandukanye bakenera muri serivisi zitandukanye. Hirya no hino mu gihugu hamaze iminsi havugwa ibibazo bikomeye cyane mu mitangire mibi ya serivisi, by'umwihariko mu nzego z'ibanze, aho kenshi na kenshi binavugwa yuko hajemo ikibazo cya ruswa, aho iyo udafite icyo utanga serivisi yawe igizwe inyuma, bikanarangira yewe umuntu uje ako kanya ahagutanze abona serivisi kandi akitabwaho mu buryo bwihariye. Ni ikibazo kimaze igihe kinini, gusa inzego nkuru z'igihugu zakomeje kwihanangiriza bamwe mu bayobozi b'inzego z'ibanze bakunze kugira iyi myitwarire itari myiza, hanyuma zinashyiraho ibihano ku bazafatirwa mu cyuho. U Rwanda kandi ihora ishishikariza abayobozi mu nzego z'ibanze gufata inshingano bakazigira izabo, by'umwihariko bashyira umuturage ku isonga. Gusa zimwe mu nce zimwe na zimwe zo mu gihugu hari aho nyine iyi mvugo itigeze igirwa ingiro, aho usanga bamwe mu baturage bataka ikibazo cy'imitangire mibi ya serivisi, kubera yuko bimaze kugaragara ko henshi na henshi hajemo kurobanura, ndetse hakazamo no kuba rimwe na rimwe hari n'abakira ruswa, hanyuma n'abandi nyine bakayitanga. Bamwe mu baturage bagiye baganira n'ibitangazamakuru bitandukanye mu bihe bitandukanye bagiye batangaza yuko ibyo basa n'abamaze kubimenyera rwose. Nk'umwe muri abo baturage mu magambo yakomeje agira ati: "Ibyo maze kubimenyera. Buri gihe iyo ngiye ku kagari kwaka serivisi ngenda nitwaje 2 cyangwa se 5 ku mufuka kugira ngo serivisi yanjye ize kwihutishwa kandi ikorwe neza." Ibi bimaze kuba nk'akamenyero, ndetse bamwe mu baturage rwose bamaze kubimenyera ko umuyobozi w'akagari cyangwa se umuyobozi w'umudugudu bagomba kumukura mu ntoki kugira ngo agire icyo abakorera. Leta y'u Rwanda kandi ikomeza ishishikariza abayobozi mu nzego z'ibanze, by'umwihariko abayobozi b'utugari, kwitwararika kubera yuko babona umushahara wa leta. Nk'umwe mu bayobozi bo mu nzego nkuru z'igihugu yigeze kuvuga amagambo agira ati: "Birababaje kandi binateye n'agahinda kujya kwaka serivisi hanyuma bikarangira umuturage atayihawe neza kandi umuyobozi ahembwa na leta. Abayobozi bafite inda zingana zite ku buryo ahembwa na leta akumva ko yanahembwa n'umuturage? Ese umuturage we arahembwa nande?" Nshuti bakunzi mudasaba gukurikirana amakuru y'ibiganiro byacu, nimba uri mushyashya hano wisanze, ni Taifa Rwanda, komeza udukurikire ubane natwe umunsi ku wundi. Wibuke gukanda subscribe niba wowe utarayikanda. Njye nitwa Elize Taifa, ndabashimiye cyane, Imana ibarinde.